aho bari discipline ntago koma urashaka iki ushaka amasogisi ushaka iki hano hari amasogisi yasigayemo basi mbimenye kushaka kuyamisa azumwereka iki ese aho Christian reka mubaze ubundi kibazo ubundi urifuza iki urashaka ko mbwira ikintu wifuza urashaka ko nsohoka njye muri urugo nkagusiga ushaka ko nsohoka muri urugo nkagusiga Christian mva ye muko ndavuze ngo tuje urashaka ko nsohoka muri urugo Sinakwiye gusohoka wabuze umuryango wabuze iki gusohoka nabuze umuryango nabuze iki none icyo ukwemeza ntaho nzava kandi uwo nguwo aho biva bikagira ni umukozi azakomeza abe umukozi biterwa n'icyo wita umukozi wenda ni uwa banki ni umukozi wa leta sawa none mukomeze umubwire muvugane iby'akazi akubwire iby'amasogisi n'inkweto uri umukozi ibyo wigira byose uri umuhoye umukozi gusa uzakomezwa witwe umukozi asanga muri umwe yaramwanduje ntabugize isuka ntazi kugenda neza ndi kumwe nawe nyine umunsi ku munsi
akumbura ibyo guteka byawe mbibona buri munsi. Ukirinda byumva neza ni byiza pe, ariko inzira tukaba twihuse pe, tukaba twihuse. Kwihuta si kibi ko tutari abana, kwihuta uri kuvuga ni ukuhe? None se reka nkubwire, urabona biriya bintu by'umugore wawe ntabwo nawe uri kuhaserera. Ntituramenya ngo birerekeza hehe, mbona ameze nk'umuntu w'umusazi. Noneho ikindi nabonye n'uriya mukuru we ameze nk'umuntu ushaka kumurwanira ishaka, byibuze ariwe ko murumuna we yagaruka mu rugo. Rero urumva ko nzaba dutegereza turebe ahantu byerekeza. Ni ukuri pe, byibuze wenda tubifate 50-50. Oya, ukajya ubwire uriya mugore. Kandi ikindi mukuru we, reka mukuru we si ko atari kuba muri uru rugo, ahubwo reka mureke ikintu kizima, si byo? Ntibigire ikibazo cy'umugore cyangwa mukuru we, ahubwo wowe mparandevu urumva twari gupanga ibintu kuri telefoni, tubonane ibintu tubishyire mu buryo. Yego, reka turebe gusa, uwo bigukundiye imbere nawe waza nta kibazo, nanjye niba nzi ibyo ngiye ndasaba kukubaza, tujye twaza tubivuga niba wamuganye tubinoze. Tukabivuga byanyuye ibyo atari kuri telefone. Sawa, ubwo umeze ubunze kuvugisha usanga aranye? Mvugishe nyuma y'amasaha atatu. Ok, sawa, none ubwo nzaza kuvugisha mu masaha atatu. Yego, murakoze. Sawa, ibihe byiza. Ubuzima burahinduka pe, ukageza ubwo ugera ahanga koko. Serivisi ibyo murumuna wawe yankoreye ni kumpatira ku bana. None se byaje kugenda gute? Njye n'ubujyanye ntabwo ndi kubyumva. Sinibaza ukuntu byagenze kugeza ubwo mwimuka umwabaga, kugeza ubwo ubuzima buhinduka mukagera ahanga. Twibuka, twibuka. Vuga nimuka kuko se ubona hari uri hano. Nakubye. Iyi murumuna wawe yakomeje kunanira pe. Ibyo nababwiraga kuri telefone ngira ngo narakinaga se ubona atari ibyo, ubona atari ukuri. Dore yakomeje kuzajya ataha mu mashoro, ugasanga ataha saa 8. Amafaranga akaza kumpera ku kazi ambuza umutekano. Ngaho yansatse ku buryo n'abantu batari bakingirira icyizere. Ngaho mu rugo ameze nabi ngo nimuhe amafaranga. Ikinze nyuma nk'uko nabikubwiye impuzamyenda. Ariko ibyo byabanjijwe no kuzajya yirirwa yishyuza ngo nimuhe amafaranga yo gukuramo inda, yo gukuramo inda. Ubaza umwana wanjye ngo ntabwo yabyara umwana w'umuntu ukennye n'iki? Biba rwasera gutyo kugeza ubwo bampaye priyave. Bampapriyave rero abamaye priyave ahita agenda nyine aturugo, haransiga ubwo hari ikigabo bari kumwe, ntangira mpita nizira gutangira ubuzima gutyo. Kibaba we, ako si iyo mico yose Viviane yarayigiraga? Njye ndumva n'umwe. Ese ayo mafaranga yabaga yajyana hehe? Sinumva ikibyihishe inyuma hagati aho ngaho. Sinumva ikintu cyateye Viviane kwitwara gutyo, kuko iyo mico ntabwo imuzi. Yagize ngo ahubwo nka mukuru we umuzi kundusha.
ndamuzi ariko ntabwo kuva turi abana mu mikurire yiwe simenyereye imico nk'iyo ngiye gukuramo inda none se cyari nk'ibintu ngo gutera ku kazi wize ubwo wakurura icyizere ubusa aho ariho bimeze gute simbyumva nako keretse umwari nka nimero ye ngiye byibuze azamuhamagara nkamubaza icyateye gukora ibintu nk'ibyo ngibyo nimero uzi kunyibutsa ndaza kuyiguha ahantu aba rero ho afite nyine hari umugabo nyine rubana aho ngaho nagiye kumureba inshuro nyinshi uriya mukobwa imitwe agira yo sayize vuba arayisazanye ukajya kubona ukabona naba ngiyeyo ugasanga umugabo we aradusanganye ngaho bagahita ampindura akabwa kari aho ngo uyu nguyu ngo ntabwo asanga rimwe ngo nishyuje n'amafaranga ntange nyine wagiyeho ngaho se kuri uwo mugabo nagiye kumureba ngo dutahe ntagerayo umugabo we yaza agahita avuga ngo yaraje kwishyuza ngo nimuhe amafaranga ibintu nk'ibyo ngibyo ntange rero kubera ukuntu namukundaga n'iki ntanga kumuteza abantu ngo urugo rwe rudasenyuka urugo bivuze ngo yashatse undi mugabo nicyo bishatse gusobanura cyane rwose barabana yagize igikoresho kiri aho ngaho iyo musanze ntabwo aba ari imitwe mpimbira n'ikintu nk'icyo bumvikana nta kundi mbuze icyo mvuga gusa nyine Viviana dukojeje isoni nk'umuryango ariko ukomeza wihangane buriya ndaza kumuvugisha mu nimero yiwe hanyuma nze kumuvugisha numve uko nawe bimeze icyo ambwira ibindi tuzagenda tubimenya nyuma nta kundi nta ngo nyine ye byaje biba byaje nta kintu twabindi ugasanga wagiye kumuhamagara kuri yariya mbere ikanga gucamo yananze neza neza umuntu nari nayo amaherezo yiwe nuko byagenda sinzi pe iriya ntabwo yaba akiyikoresha niba tuzana ngo uhinde wenda nzi kumuvugisha tuvuga iyi ni iminani ibiri niyo asigaye akoresha aho batandukanye ndaza kumuvugisha noneho reka ngende urandaza kumuhamagara yumva uko bimeze ndi buze kukubwira nawe nta cyo nange reka murenze irembo Thank you.